Hello guys, ikaze nanone kuri YouTube channel yanyu tuntu n'utundi. Uno munsi tugiye kurebera hamwe urutonde rw'abaperezida 10 babaherwe kurusha abandi muri Afurika. Ni urutonde tugiye kubagezaho twifashishije nigerquest.com, urubuga rwatangaje cyangwa se rwakoze icyo cyegeranyo cy'umwaka wa 2019. Niba ukunda izi video cyangwa se ukunda ibiganiro tukugezaho, reba ko wakoze subscribe kugira ngo ujye ubasha kudukurikirana. Ku mwanya wa 10 rero turahasanga wahoze ari perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Joseph Kabila Kabange, aho afite asaga miliyoni 70 z'amadolari. Uwo ngo yahoze ari perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, aho yaje kuva ku butegetsi umwaka ushize wa 2018. Ku mwanya wa 9 rero turahasanga umwami Muswati wa gatatu uyobora ubwami bwa Swaziland mu majyepfo ya South Africa, afite asaga miliyoni 100 z'amadolari. Aho ariko bitangaje cyane ko kugeza izi saha bivugwa yuko igihugu cye kiri mu murongo w'ubukene, aho umuturage umwe ku munsi arya $25. Ku mwanya wa 8 rero turahasanga perezida wa Namibia Hage Geingob, aho afite asaga miliyoni 111 z'amadolari. Nyuma yuko ukuyeho umusahara ahembwa n'ubutegetsi cyangwa se kuba ari perezida wa Repubulika, Hage Geingob afite n'indi mitungo igiye itandukanye, yaba inyubako ndetse n'inganda nyinshi yagiye ashoramo imigabane. Akaba ariho rero bivugwa yuko ubwo butunzi bwose abukura. Ku mwanya wa 7 rero turahasanga perezida wa Eritrea Isaias Afwerki, aho afite asaga miliyoni 120 z'amadolari. Gusa bivugwa yuko ubwo butunzi cyane buturuka kunyereza imitungo y'igihugu ayijyana hakurya y'amazi. Ku mwanya wa 6 rero turahasanga perezida wa Cameroon Paul Biya, aho afite asaga miliyoni 200 z'amadolari. Paul Biya kandi akaba amaze imyaka isaga 37 ayobora icyo gihugu cya Cameroon, aho yagiyeho mu 1882, ndetse kandi nawe akaba ubungubu afite imyaka isaga 86 y'amavuko. Ku mwanya wa 5 rero turahasanga perezida wa Kenya Uhuru Kenyatta, aho afite asaga miliyoni 500 z'amadolari. Perezida Uhuru Kenyatta rero yagiye ku butegetsi mu 2013, aho yari amaze gutsinda amatora Mwai Kibaki. Perezida Uhuru Kenyatta mbere yuko aba perezida yabanje gukora mu butegetsi, ndetse kandi akaba yari n'umu businessman cyangwa se umucuruzi mu buryo bugiye butandukanye, aho yari afite ubutaka bunini cyane yakoragamo iby'ubuhinzi, ndetse kandi akaba yari afite n'imigabane myinshi mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye byo muri Kenya. Ku mwanya wa 4 rero turahasanga perezida w'u Rwanda Paul Kagame, aho afite asaga miliyoni 500 z'amadolari. Perezida Paul Kagame akaba yaragiye ku butegetsi mu 2000, akaba amaze imyaka igera kuri 19 ayoboye u Rwanda. Ku mwanya wa 3 rero turahasanga perezida wa Guinea Equatoriale Theodore Obiang Nguema Mbasogo, aho afite asaga miliyoni 600 z'amadolari. Akaba yaratangiye kuyobora icyo gihugu rero ahasaga mu 1979, aho yari amaze guhirika uwari se wabo. Ubu bikaba bisaga imyaka 31 ayoboye icyo gihugu cya Guinea Equatoriale. Ku mwanya wa 2 rero turahasanga perezida wa Gabon Ali Bongo Ondimba, aho afite asaga miliyari 2 z'amadolari. Perezida Ali Bongo rero akaba yaragiye ku butegetsi mu 2009, aho amaze imyaka isaga 10 ayoboye icyo gihugu cya Gabon. Igihugu cya Gabon rero kikaba kiri no mu bihugu bikungahaye ku butunzi bwa peteroli. Gusa igitangaje ni uko icyo gihugu kivugwaho umubare munini w'abaturage bari munsi y'umurongo w'ubukene. Ku mwanya wa 1 rero turahasanga umwami Mohammed wa gatanu wa Maroc, aho afite asaga miliyari 2.5 z'amadolari. Mohammed wa gatanu rero kandi akaba naza mu rutonde rw'abaperezida bafite impamyabushobozi ndetse bafite n'amashuri menshi kurusha abandi muri Afurika. Mohammed wa gatanu yagiye ku buyobozi cyangwa se ku ngoma asimbuye se umubyara Hassan wa kabiri, ubwo yari amaze gutanga cyangwa se kwitaba Imana. Ubwo yahimukwaga cyangwa se yafataga ubutegetsi, yasezeranyije abaturage kuzabakura mu bukene, abasezeranya kuzabarinda akarengane, abasezeranya kuzongera imirimo, abasezeranya kuzarwanya ruswa
n'ahivi ikagera. Ibyo byavuyemo yuko abaturage kuri ubu bamwita ko ari umutabazi w'abakene. N'aha rero dusoreje ikiganiro cyacu cy'uyu munsi. Niba wagikunze cyangwa se ukaba ufite igitekerezo ushaka kutugezaho, ujye muri komenti wandike, cyangwa se ushaka kugira ngo tuzagire ikindi kiganiro dukoraho, urebe ko wakoze subscribe kugira ngo ujye ubasha kudukurikirana. Kandi niba hari ushaka kwereka cyangwa se kugaragariza runo rutonde twakoze uno munsi, ukore like, share ndetse na subscribe.